makuru y'urupfu rw'uyu musore uri mu kigero cy'imyaka 25 na 30 y'amavuko ugereranyije wasanzwe mu kirero kigabanya umurenge wa Kimisagara n'umurenge wa Gatsata ku muhanda mugari Kigali Gatuna yimanitse mu mugozi yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri abo n'abakora akazi ko gutwara abagenzi ku magare bari bazindukanya abagenzi babajyana Nyabugogo mu mirimo itandukanye ngiye nageze hano saa 10 za mu gitondo bona abantu bahagaze hano ndaparika igare njya kureba hagize nsanga umuntu nyine yimanitse mu mugozi turumenye mu gitondo tuzanya abagenzi tugeze aha ngaha dusanga umuntu arimo aranagana twabimenye mu gitondo bwakeye urukerera ubwo BTM TV yageraga aha twasanga umutekano wakajijwe aho abaturage bavuga ko ikibateye ishavu n'agahinda ari uko inzego z'umutekano zitarimo gutuma bareba uyu murambo ngo byibura barebe ko babasha kumenya imyirondoro ya nyakwigendera kandi urabona inzego z'umutekano ntabwo ziri kwemera ko tumureba ture niba twamumenye ari ibishoboka nk'abaturiye hano bareba bakabakara niba bamuzi iyo wasanga ari n'umuntu wawe ariko ntabwo watuma umureba ngo we wamumenye bareke tumurebe ko yaba ari umuntu wacu ariko ikibazo dufite ni uko batari no kureka ngo turebe kugira ngo umuntu abe yanamumenya asanze amuzi yahamagara imiryango y'iwabo ikaba yaza kureba umuntu wabo abaturage bakomeza bavuga ko ngahanini ikibatera kwiyahura ari ibibazo bitandukanye n'imibereho ya Kigali ngo dore ko no kuba abaturage barimo gusenyerwa bakaba badafite aho bakinga umusaya yaba intandaro yo kwiyambura ubuzima nk'ubu ngo kuko binateye isoni n'agahinda ngo kuko umuntu yakwiyahurira kuri iki kiraro ngo mu gihe mu busanzwe haba hari inzego z'umutekano zirimo polisi ndetse n'abanyerondo umutekano ubundi ahangaha haba hari abashinzwe umutekano irondo ahubwo nkibaza impamvu ahantu yabanyuza ajya kwiyahura ubundi ahangaha baba bahahagaze ku mugoroba ntitwamenya rero igihe yahagereye nk'ibibazo dufite muri Kigali rwose ibibazo wenda byaba ari byo byabimuteye nk'ukuntu hari ukuntu benshi badusenyeye hakurya ku gisozi benshi turara hanze se gute koko wenda yabonye byamucanze avuga ati ngo azererana abana kayicira ijeni erega birakaza ariko uzi kugira ngo ube wabaga mu nzu yawe ubona uri kujya gukodesha nta n'ubwishyu ufite si ikibazo none ikibazo ariko kwiyahura muri iyi minsi birakaze ariko ntago ari wo muti cyangombwa ni uko urabona nk'uriya aracyari mu rubyiruko muntu rero nk'abayobozi bagakwiriye kumenya ikibazo kiri mu rubyiruko mu by'ukuri bakagikemura nkatwe urubyiruko akazi kose dukora batwirukaho ntago batuma duhumeka kandi igihugu cyacu mu by'ukuri gifite umutekano sinibaza impamvu nk'uriya mwana ugana kuriya yaba yiyahuye urumva ni ikibazo bakwiriye gukurikirana rero bakareba bakamenya ikibazo kiri mu bantu gituma umuntu yiyahura abantu basa nk'aho ibibazo byabarenze ugasanga umuntu aratekereza ibibazo afite yatekereza ukuntu wenda ubuzima buri kumusharirira akavuga ati rero ikiruta ibindi ni uko nabona nava kuri iyi si sibyo ko aba atari umwanzuro mwiza uriya aba ari umwanzuro ugayitse ariko mu by'ukuri nta kintu kindi gituma umuntu yiyahura hari igihe ibibazo biba byamurenze akabona ubuzima buramuka kare cyangwa burashaririye agafata umwanzuro wo kuba yakiyahura kandi mu by'ukuri nubwo aba atari umwanzuro mwiza ariko mu by'ukuri tubona ari cyo kintu kiba kiri kubitera hagati muri iyi minsi ko nge mbona atari ikibazo cyo gusenyerwa cyonyine muri rusange ahubwo ni ubuzima bukakaye bwo muri iyi minsi ugasanga umuntu arareba amaze iminsi nta kurya ugasanga amaze iminsi wenda nta n'akazi afite ariko bigatuma yabona kubaho bimugoye akavuga ati jyewe icyaruta nuko nava muri iyi si ku murongo wa telefone tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatsata Murebwayire Alphonsine kugira ngo tumenye nimba uyu murambo wabo wamenyekanye imyirondoro yadutangarije ko ari mu nama kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru yari atari yongera kutwitaba ku isambiri n'iminota 20 nibwo twari dukubutse kuri kino kiraro cya Gatsata harindiriwe urwego rw'ubugenzacyaha RIB kugira ngo hakorwe iperereza ubundi uyu murambo wabasha kujyanwa mu buruhukiro bw'ibitaro mu gihe haba hagishakishwa umuryango BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi.
Imirasire itanga umuriro ukomoka ku zuba iherereye mu karere ka Gatsibo mu murenge wa Kabarore mu kagari ka Marimba. Abaturage bayikoresha bavuga ko ngo yazanywe n'abazungu baturutse mu Butaliyani bakorera muri kampani yitwa Absolute Energy. Bizezwa ko uyu muriro ngo ugiye kubafasha, ariko kuri ubu bavuga ko kugira ngo ubafashe nk'uko bari babyijejwe ukomeje kubasubiza inyuma. Umushoramari akimara kuvuga ati mbazaniye umuriro mu gace, twarishimye bihagije. Ariko nk'abaturage twari dufite inyota y'umuriro kuko twari dufite ibikorwa bikenera umuriro, yenda nko gushesha twajyaga gushesha Kibondo, kwiyogoshesha twiyogoshesha Kibondo, umuntu akabura wahaca agihanga telefoni aje rero turavuga ngo tubyungukiyemo. Ariko nkawe nk'umushoramari waruje ntabwo twari tuzi ko aje kutwiba, kuko aho amaje kuhashyirira ibyari bisubizo byabaye ibibazo. Urugero natanga, nagerageje gushinga saro, umukozi namushyiramo yareba amafaranga ashoye agura umuriro ntabwo ari yakuramo yogosha. Noneho mfite n'akabari hari ahepfo natsa frigo akanya gatoya, najya kubara amafaranga nakoreye inyungu ku munsi nkasanga yose yagiye ku muriro frigo yayariye. Nafungura televiziyo n'ubuye ndatumanutse, mfite televiziyo ya puse 43 ariko imaze nk'amezi abiri idakora. Iyo ubibwiye abatekinisiye bari hano baravuga ngo kubwo ngo nuko wafunguye televiziyo. Ese televiziyo kwa abandi bafite imiriro, bakaba bafite amateleviziyo, bakaba bafite izampuri, bakaba bafite ibikorwa bitandukanye, ko nta butaka. Twebwe twagerageje kubishyira mu nzego zitandukanye, ndumva ntabatazi ikibazo cyacu, ahubwo akarengane dufite dusa n'abantu baguzwe. Bitewe n'ibihombo bitandukanye bavuga ko ngo bakomeje guterwa n'iyi kampani batazi naho ikorera, basaba inzego z'ubuyobozi kuba zabafasha bakabahuza nayo hakabaho kuvugurura imikoranire yabo. Imbogamizi no muriro uduteye, urabona nkanjye ndi umudamu, ndi umusista, ntabwo ndi umudamu, mfite umusatsi ku mutwe kugira ngo ngiye nunganye umusatsi wanjye. Bisaba kuba nava hano nkajya nka Kabarore cyangwa nkajya ahari umuriro wa REG kugira ngo tugire dukoreshe uno musatsi wacu. Kandi mu minsi yashize njye nefite saro hari hepfo isuka, nteganya yuko yaneza imbere mu gihe kizaza. Umuriro waga uje gukoresha umusatsi kwa kundi uhuhamo cyangwa kwa kundi wakumesera mu mutwe, ugasanga niba ukizeho 500 siyakoraga n'umuntu umwe. Rero nk'uko babidusezeranije basubira mu masezerano bagiranye n'uyu rwiyemezamirimo, bakadufasha bakadushakira umuriro uduteza imbere, kuko twari dufite iterambere ryihuta. Ariko urebye usanga ahantu hari gusubira inyuma kubera ikibazo cy'umuriro. Habana Bakize Jean Baptiste, umukozi muri iyi kampani ushinzwe kureberera abakiriya, avuga ko ikigendanye no kuba bavuga ko uyu muriro ari muke kiri gukurikiranwa, ndetse ngo kigiye kuzakemuka. Ikibazo cy'uko umuriro ari muke yacyo kiri hafi gukemuka, kuko ni ukuvuga ngo ubuke bavuga ni uko nyine rimwe na rimwe kubera ko dufite kapasite ya kilowati 50 abaturage baba bumva nyine bakora amasaha yose nk'uko babyumva, cyane cyane abakoresha productive yose cyangwa se abafite amabusiness. Ariko hari igihe tubirimita kugira ngo cyane cyane mu masaha ya nijoro, kugira ngo n'abaturage nabo babone umuriro wo gucana uhagije nijoro. Ariko muri gahunda y'uko kuba urugomero rwa Gatoki rutazakomeza gukora, tugiye kubimurira Rutenderi kugira ngo ibikorwa bya Rutenderi byaguke, hanyuma noneho abo ngabo bumva ko umuriro ari mukeya kugira ngo igisubizo kizaba kibone. Aho kubigendanye no kuba bakoresha uyu muriro bavuga ko usigaye uhenze cyane, uku niko yabasubije. Bemeranywa nabo mu by'ukuri ikitwa guhenda bigeze bakivuga, ariko bakivuze icyo gihe twagurishaga umuriro 3500 ku kwezi. Abaturage baza kugaragaza ko bose batayabona, harimo abashobora gukenera kugura 100, 200, 500 se bitewe n'ubushobozi. Nabyo iyo sisiteme tuyibashyiriraho, ubungubu umuntu agura umuriro akurikije ubushobozi bwe, hanyuma ku bakenera kugura umuriro mwinshi ujyanye n'igihe kinini twabashyiriye kuri flati tarifu y'3000. Kandi rwose n'uyu mwanya mvuyeyo abaturage benshi bavugaga bati umuriro wacu wari ututwaye, turawucana, turawukeneye,
Ibi byatumye twifuza kuvugisha ubuyobozi bw'aka karere ka Gatsibo ngo tumenye byinshi kuri iyi kampani abaturage batavugaho rumwe gusa ntibyigeze bidukundira, gusa ubwo hari icyatangazwa iyi nkuru tukazayigarukaho, dore ko n'umubare munini w'abakoresha uyu muriro bavuga ko bahora babwirwa ko bafitanye amasezerano y'imyaka 20 n'iyi kampani, nyamara bo bagasobanura ko batazi imiterere y'aya masezerano. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo.